Dufite Imana igiye kugukoraho, dufite Imana igiye kukubohora mu ngoyi yari ikuboshye, dufite Imana igiye kugukiza uburwayi wari umaranye iminsi, dufite Imana igiye guhindura ubuzima bwawe kuba bushya, dufite Imana igiye kukujya imbere, dufite Imana igiye kukurengera, dufite Imana igiye kukuneshereza, dufite Imana igiye kugutabara, dufite Imana igiye kukuvanaho icyasha wari warasizwe n'umwanzi Satani. Imana yarahabaye. Ni ukuri. Yahabaye cya gihe warwaye, yahabaye cya gihe uri ku iseta ntiwagwayo, yarahabaye cya gihe uri mu bitaro urataha, yarahabaye cya gihe imvura yaguye Imana irakurinda, yarahabaye cya gihe uri mu ideni rirarangira, yarahabaye cya gihe nta icumbi yabuze, ariko Mana. Tuributse. Ikindi nashimira Imana ni ukumenyana na pasiteri. Pasiteri rwose numvise ari umuntu w'agaciro, ni umuntu wakugira inama, ni umuntu usobanukiwe kandi ufite ibitekerezo biri hejuru. Icyo nzi cyo ni uko igihe cyose nzajya mwiyambaza, haba mu buzima busanzwe cyangwa se mu buzima bw'itorero, nawe mumumpera amashyi rwose, ni umuntu w'ingirakamaro. Ikindi wenda ni uko narindi mu buzima bwo hanze busanzwe, ariko natangiye urugendo nk'uko nabibabwiye. Okay, gusa ntabwo nzasubira inyuma kandi ndabyizeye. Aleluya. Imana itugirire neza ku bwa bariya bana, Imana ibahe umugisha. Buriya iyo ushimiye uwatojwe ntabwo haba hasigaye umutoza, n'abatoza babo Imana ibahe umugisha. Turashimira umuryango wa Mariya nyina wa Yezu wateranye natwe. None ijambo Mariya hari ikindi turyibukaho, reka yegere bugufi tumwakire. Twagiranye ibihe byiza atanzi nanjye ntamuzi, ndetse aza gufata n'umwanya we aransengera ngo Imana impe imbaraga inkomereze no muri uyu murimo. Gera hino mama, hano uri ni mu bikari bya data. Yahoze aririmba indirimbo ngo anyubura, haleluya, ngo ajya anyikorera imitwaro amaganya yanjye yose, niwe ujya uyanyakira, haleluya. Mu gihe abandi batabasha kugufasha ahantu hababaye shaho, mu gihe abandi batabana nawe mu kibazo, mu gihe abandi batakubana bugufi uri mu kigeragezo, ngo ariko ngo ayo maganya yanjye yose niwe ngo ajya ayanyakira, kandi ngo ni inyenyeri yaka iteka ryose, ntizima. Mu mwijima iraka, ku manywa iraka, mu kibazo iraka, mu bisubizo iraka, bagusetse iraka, bishimye iraka, haleluya. Ni ukuri narishimye ku musanzu wanyu, warankomeje cyane. Hariya waruse umuntu wampaye miliyoni, yes, urya munsi waruse umuntu wampaye miliyoni. Miliyoni wayirya ukayimara, ariko isengesho yansabiye ntirisaza. Miliyoni wayirya ikarangira, ariko isengesho yampaye ni impamba y'urugendo. Miliyoni wayirya, ahubwo se wayimarana iminsi ingahe? Uzi ibiryo biri aha hanze byahenze, uzi ibibazo dufite muri iyi minsi, haleluya. Ariko iryo jambo ndarizirikana, Imana yacu ihabwe icyubahiro, haleluya. Ndagira ngo nkubwire, nimujya murajya gushima mujye mwibanda ku bintu by'agaciro, haleluya. Umuririmbyi yaririmbye yuzuye umwuka, araririmba ngo umuntu ajya ashima uwamuhaye inka cyangwa agashima uwamugabiye, nabyo ni byiza kuko umubiri wacu ugize gute ubikennye, haleluya. Ariko aravuga ngo ngewe ndashima Gitare wampamagaye akamiki akampa umurimo, si icyizere yari akugiriye se? Imana ishimwe cyane. Namumenye rero kubw'umuhungu we mwiza bita Aimable, nawe reka yegere bugufi. Ni karibu, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Imana yamuhaye umuhungu basa, ni ukuri ni igitangaza cy'Imana, haleluya. Twegerane, uyu mukekano wacu siko turi kujya kure kandi ari twe bawushyiriyeho, twegerane. We ibi bintu mwarimu, haleluya, ibi bintu we, Ibi bintu we, ibi bintu we za aha. Imana ishimwe cyane. Burya Aimable nawe namumenye kubera Claudine. Reka Claudine nawe yegere bugufi, kuko aba bantu mureba ni umuryango. Aleluya! Aba bantu ni umuryango. Uyu ni mama, uyu ni umwana, uyu ni chéri we. Aleluya! Mu gitondo Imana irabaha n'umwana, hanyuma mukecuru ajya avuga ati: "Yo, murebe umwana w'umwana wanjye." Amena, amena. Aleluya! Amena. Iri rero ni itangiriro, kandi ni itangiriro ry'umunezero wacu. Ndashimye Imana ku bw'uyu muryango, ndashimye Imana ku bw'inkunga y'amasengesho mama yansengeye ngo Imana inkomeze muri iyi mirimo, Imana inkomeze muri ibi bikorwa, ndetse nsezeranya ko n'umunsi umwe tuzabonana amaso ku maso. Rero wa munsi wageze. Claudine nawe mushimire ko yabaye umuntu mwiza. Imana iduha umugisha. Reka duhereze mama, ntabwo yabura icyo avuga, juste nk'umubyeyi wacu. Oya. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Icyubahiro ni icy'Imana yacu iminsi yose, amen. Sinabura gushima ibyo Imana yakoze, ni byinshi cyane. Uyu ni umukobwa wanjye, Imana ishima. Amen. Izabyikorera ngo icecekere, niko umutezi w'ikora yavuze ngo izabyikorera icecekere. Igihe cyayo cyarageze, baramenyana, ashyikiriza uyu mukozi w'Imana. Naranezerewe mu mutima. Twavuganye ku wa kane, nahise numva mfashe imbaraga. Genda bareba ku maso ku yandi, imbaraga mfite murazibona, ariko kubera Imana ndakomeye, nta kintu mbaye. Ni ahantu kure ngo mubyumve ko ari kure, ariko nahise numva Imana impa imbaraga, iranshoboza. Amen. Ngo dushobozwa na Kirisitu uduha imbaraga. Ndavuga nti ntagiye kureba aba bantu ku maso ku yandi, ndarwaye by'ukuri, ariko ntacyo murumva ko mvuga, mwihangane. Amena, nta kibazo. Noneho Imana impa imbaraga, iranzana, ndahagera, ndeba umukobwa wanjye, ndeba n'umuhungu wanjye, numva ndanezerewe mu mutima. Ndavuga nti nanjye ntagiye mu nzu y'Imana ngo nshime mu mutima no ku munwa, sinabura icyo nshima, sinabura n'icyo mvugira Imana yanjye. Ukuri. Iyi ni Imana yabikoze, ntabwo ari imbaraga zacu, ni ukugira neza kw'Imana. Imana ishimwe, yarinze umukozi w'Imana, yarinze n'uyu mukozi w'Imana umukobwa wanjye, irinda n'uyu muhungu wanjye. Ariko mfite icyo nasaba. Ndasaba inkunga y'amasengesho, ndasaba inkunga y'amasengesho menshi menshi. Ubwo umuyobozi yamaze kumva ibyo mvuga, ku buryo nzagaruka nsanga ibintu ari tayari, mbega n'uyu muhungu wanjye ayobora. Icyo ni icyifuzo kiza imbere yanyu, namwe mu gisengere, nawe azakorera Imana. Amen, ayobore amen. iteraniro, ahagarare neza adatsinzwe n'uburiganya. Amen. Murakoze cyane. Mama arashimye, ariko ashima Imana no kubw'umuhungu we. Ati nubwo nshimye, ariko amasengesho. Humura Aimable, ntabwo akiri wa wundi wa kera. Mu kanya reka bikwibwirire. Ahubwo nk'umuntu uri buze kuduha ijambo nka famille nyuma, reka twakire Claudine atubwire nawe ibyishimo afite, ariko ubona ahagararanye na mabukwe hafi aho, ndetse bugufi aho ngaho hari chéri. Ndabona rwose nawe hari ibyishimo afite, ntiyabura icyo atubwira. Ni karibu. Amena. Amena, haleluya! Nanjye uyu munsi ndishimye kubw'ibyiza nabonye ntarinzi. Imana yacu ishimwe cyane. Rero ndishimye kuba namumenye nawe akamenya. Ntabwo twari twakaganiye bihagije, ariko twaganiye. Rero icyo ngishimiye Imana. Murakoze cyane. Claudine we nta byinshi afite kuvuga, umunezero afite nuko yabonye aho umuhungu we yabonye umuntu amubyariye umuhungu akamugira umumama. Ni ukuri iryo ni ryo shimwe rye, naho umugabo aramufite ntabwo ashidikanya. Habwa Imana ishimwe ko yabonye nande n'amabukwe. Imana ihabwe icyubahiro. Rero reka tumwakire Aimable n'amashyi menshi nk'uko Imana yamutugabije kabisa. Aya, murakoze cyane kumpa ijambo. Ku wa gatatu nibwo naje gusengamo hano, ariko mpita mfata n'icyemezo cyo kuzakomeza. Muri make nk'uko mubibona babibabwiye, uyu ni umukecuru mbyara, ni umugore wanjye. Amen. Ni ibyishimo byinshi cyane kuba turi kumwe. Ni ukuri. Umukecuru yabwiye ko yavuye ahantu kure cyane kuko twari twamutumiye. Ni inzira ndende yanyuzemo ariko yabashije kuhagera. Ubwo nishimwe ku Mana kuba yaramurinze ikamurindira no muri izo ngendo. Gusa ikindi nashimira Imana ni ukumenyana na pasiteri. Pasiteri rwose numvise ari umuntu w'agaciro, ni umuntu wakugira inama, ni umuntu usobanukiwe kandi ufite ibitekerezo biri hejuru. Icyo nzi cyo ni uko igihe cyose nzajya mwiyambaza, haba mu buzima busanzwe cyangwa se mu buzima bw'itorero. Nawe mumpera amashyi rwose ni umuntu w'ingirakamaro. Ikindi wenda ni uko nari ndi mu buzima bwo hanze busanzwe, ariko natangiye urugendo nk'uko nabibabwiye. Amen. Okay, gusa ntabwo nzasubira inyuma kandi ndabyizeye. Amen. Amen. Mu ncamake rero ntizimbye mu magambo, rwose uyu munsi nishimwe kuba turi kumwe na pasiteri, kumwe n'umukecuru mbyara, ndi kumwe na madamu, ndi kumwe namwe nk'itorero, namwe mugize itorero. Turanezerewe pe. Natwe turanezerewe. Muzaba mutubona hano kenshi. Amen. Dushima Imana y'ibyadukoreye, ndetse wenda Ujye mubivuga. n'inama zanyu zirakenewe kugira ngo umuntu yunguke azamuke, yaguke mu bitekerezo, kuko ntabwo wenda umuntu aba akiri hasi, ariko hari ukuntu ugenda uzamuka waguka gake gakeya. Bityo rero nkaba nimwe umunsi nabonye umwanya, haba ku wa gatatu kimwe no ku cyumweru, Imana izabidufashemo. Murakoze. Murakoze cyane, musubire mu byicaro byanyu kandi mwumve muguwe neza, umunezero, ibyishimo byinshi dufite ku bwanyu. Ndabizi ko atari iby'ubusa ku Mwami, bifite ibyiringiro kandi bifite iki? Ubugingo. Haleluya, haleluya. Rero kubw'uyu muryango twakiriye mu nzu y'Imana, nawo turawushimiye, Imana ihabwe icyubahiro. Nubwo twakiranye protokole, burya sinabonye bamwakira, rero nawe turamwakiriye. Imana iduhana iki? Umugisha. Jean Bosco, twakwishimiye kongera kubana nawe, Imana iguha umugisha. Solange, mwumve muguwe neza. Elizabeth, namwe ndabizi ko kuboneka kwanyu biba bitoroshye, Imana ibahe umugisha kubana natwe. Ndetse na famiye yo kwa Rodrigue turabashimiye, Naomi n'abandi mwese mwazanye, Imana ibahe umugisha. Mama Kiyongozi ndetse na departema bazindukanye mu mirimo y'Imana, Imana ibahe umugisha, hamwe n'abadiakoneze bose mwabanye muri iyi mirimo, Imana iduhana umugisha. Ndagira ngo rero dusangire ijambo ry'Imana mu mwanya muto uko Imana idushoboza, riboneka mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ibice biboneka mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka, ibice 2 umurongo wa 25 turageza 32. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riboneka mu butumwa bwiza bwa Yesu Kirisito uko bwanditswe na Luka, ibice 2, umurongo wa 25 tugeze 32. Reka abahageze dusome mu izina rya Yesu. I Yerusalemu hariho umuntu witwaga Simewoni. Ubu yari umukiranutsi yitonda, kandi yategerezaga ihumure ry'Abisiraheli. Umwuka wera yari muri we, yari yaraharanuriwe n'Umwuka Wera ko atazapfa atarabona Kristo w'Umwami Imana. Ajyanwa n'Umwuka mu rusengero, maze ababyeyi bajyanye umwana Yesu ngo bamugenze nk'uko umuhango w'amategeko wari uri. Simewo aramuterura ashima Imana ati: "Mwami, noneho usezerere umugaragu wawe amahoro nk'uko wabivuze, kuko amaso yanjye abonye agakiza kawe, ako witeguriye mu maso y'abantu bose, kuba umucyo uvira amahanga no kuba ubwiza bw'ubwoko bwawe bw'Abayisiraheli." Mana, turagushimye kubw'ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni rizima, ijambo ryawe rifite imbaraga, ijambo ryawe rifite guhindura. Reka iyi mitima yacu igiye kuryakira yakira ubutunzi buhoraho, dusezererwe amahoro nawe mu ngorane n'ibigeragezo twarimo, kandi twakira ibisubizo byose twari tugutegerejeho, kuko turi mu nzu yawe nka Simewo, mu izina ryawe, amen. Aleluya, aleluya, yo haleluya, twongere haleluya. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo iri jambo dusomye ni ijambo rifite imbaraga kandi rifite n'ubutwari buhambaye. Twahoze turirimbira hamwe umuririmbyi wa 15 mu gakiza uvuga ngo amasezerano yose uko Imana iyatanga, haleluya, burya ngo abakomejwe n'amaraso ya Kristo, kuko muri ayo maraso niho dusohorezwamo ya masezerano yacu yose, haleluya. Hanyuma nk'uko dusomye iri jambo riboneka mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka, haleluya, uyu mugabo witwa Simewo yahawe isezerano, haleluya, arihabwa ngo n'Umwuka Wera, niko ijambo ryatubwiye, ngo ndetse ngo abwirwa ko atazapfa atarabona kuki ku Mwami Yesu, haleluya. Bwira mugenzi we ngo Umwuka ajya asezeranya, Umwuka ajya asezeranya, kandi nawe hari amasezerano yaguhaye. Ndagira ngo nkubwire ko turi hano ku munara, turi hano mu rusengero, turarindiriye kugira neza k'Umwami, kandi agiye gusohora mu izina rya Yesu, haleluya. Hari icyo yatubwiye kitarasohora, hari icyo yatubwiye kitarasohora, duhagaze ku munara turarindiriye, hari icyo yatubwiye kitarasohora. Hari ikintu Imana yavuganye nawe cyari kitarasohora, ariko zamurira Imana icyubahiro ko gisohoye mu izina rya Yesu. Zamurira Imana icyubahiro ko gisohoye mu izina rya Yesu. Mariya yari afite ubwoba ko umuhungu we Aimable atazasenga, none ntibisohoye. Amen. Yakubwiye ngo sinkiri wa wundi, ubu ngubu urugendo nararutangiye, abajyanama barahari, ariko namwe mugire gute? Muhaguruke. Amasengesho arakenewe, inama zirakenewe, kuko uru rugendo narabibonye ntabwo rwagenda umugabo umwe yananirwa, ariko turi mu mwuka tuzarutsinda mu izina rya Yesu. Simewo ngo nuko abaho ngaho iminsi iragenda, indi iraza, indi iratambuka, imyaka iba myinshi cyane. Ngo noneho ngo umunsi umwe ngo umwuka uraza, haleluya, amuvana mu rugo iwe, ngo nuko amujyana mu rusengero. Nk'uku nawe wasize abakozi, ugasiga inka, ugasiga ubutunzi bwawe, ugasiga umunezero wawe, hati reka njye hehe? Njye mu nzu y'Imana. Nuko umwuka w'Imana arakuzana, akuzana mu rusengero ngo uhure na Kirisito, umuterureho mu izina rya Yesu. Haleluya. Nuko ngo ahageze, Yosefu na Mariya barangije bagira ute? Nabo bazana umwana Yesu, nk'uko umugenzo ngo w'abariho wari utegeka ko ari uko bajyana umwana bakajya kumwakiza. Nuko ngo Simewa amubonye ahita amenya ko ari Kirisito ateruye. Ngo amuteruye aravuga ngo: "Noneho Uwiteka we, wabishaka wacyura ikiyemwe, wacyura umugaragu wawe, kuko ibyo wansezeranije ngize gute?" Ubisohoje. Aleluya. Ibyo wavuganye nanjye, kubera ko ubisohoje, umugaragu wawe umucyura amahoro. Ntacyo nkushinja, nta n'icyo nzakurega. Imana itugirire neza cyane. Amen. Aya magambo rero maze kuyasoma, nshuti bene data, nagize ngo tuganire ku jambo rivuga amasezerano. Haleluya. Amen. Amasezerano aba mu buryo bwinshi. Hari amasezerano abantu bajya bagirana n'abandi, hari amasezerano abantu bajya bagirana n'Imana, hari amasezerano abantu bajya bagirana n'igihugu, hari amasezerano abantu bajya bagirana n'imishinga. Hariho amasezerano y'uburyo bwinshi, ariko ndashaka kuvuga gake ku masezerano tugirana n'Imana. Haleluya, haleluya. Umugabo bita Simewo ntabwo yari afite isezerano ry'uko yagiranye na se wabo. Aha ntabwo yigeze agirana isezerano n'igihugu yari atuyemo cya Isiraheli, kuko ngo yari ari mu murwa w'i Yerusalemu, niko Bibiliya ivuze. Haleluya. Birashoboka ko nawe uyu mwanya uri kunyumva hari amasezerano ufitanye n'Imana. Ba mu mwanya umwe gusa, urindire wihangane, hagarara ku munara wari uhagazeho, winyeganyega, ahubwo yoborwa n'umwuka w'Imana mu rusengero. Amen. Imana itugirire neza cyane. Amasezerano tugirana n'Imana rero aba mu buryo bubiri. Hari amasezerano tugirana nayo iduhaye akazi, hari n'amasezerano tugirana n'Imana y'uko izatugirira neza, hari n'amasezerano tugirana n'Imana iri kutuburira. Haleluya. Hari isezerano rya mbere Imana yagiranye na Adamu, irangije iramubwira ngo: "Ube hehe? Ube mu ngobyi." Imusezeranya kuba hehe? Mu ngobyi. Imusezeranya kurya ibiti byose, ariko imubuza ibiti bingahe? Bibiri. Haleluya. Imubuza kurya ku giti kimenyesha ikibi n'icyiza, imubuza no kurya ku giti cy'iki? Cy'ubugingo. Haleluya. Burya nawe hari ibintu Imana yakubujije, ariko hari n'ibyo yakweguriye, kuko muri kamere y'Imana habamo urukundo n'imbabazi, hakabamo icyo bita ubutabera, murimo kunyumva, hakabamo n'urukundo. Ngo kuva kera muri kamere yayo yahoranye impuhwe n'urukundo, n'uyu munsi ntabwo yabiretse, niyo mpamvu tudashira iteka. Hari impamvu abantu bakuroga ntupfe, ni uko muri kamere y'Imana harimo impuhwe n'urukundo, ni uko harimo imbabazi. Theo abiririmba ntiyavuze ko harimo n'ubutabera, kuko Imana itanga n'ubutabera. Niyo mpamvu uhitamo kujya gukora ibyiza ukabikora, niyo mpamvu uhitamo kugenda ukagenda, niyo mpamvu uhitamo kunezererwa ukanezererwa. Birashoboka. Aleluya. Mu karere ka Nyaruguru, ni akarere kari kure cyane ugereranyije na hano. Nyaruguru ni akarere kari hirya hirya hirya, komatanye n'umupaka, aho bita ku Kanyaru. Murahazi? Hari umuntu uhazi aho hantu? Urahazi ku Kanyaru? Kugera hano harimo n'umuhamagaro w'Imana, harimo urukundo rw'Imana. Icya mbere we yagombaga kubwira ati: "Sha, uzanzanire uwo mwana murebe." Ntiwari kumutegera ukamujyana se mama abigutegetse? Ariko yavuze ati: "Hoya, reka njyewe mpagere nshime n'Imana." Aleluya! Rero ndagira ngo nkubwire ko na ayo mu masezerano y'Imana, muri bwa butabera bw'Imana, niho tuboneramo gukora icyo dushaka. Muri bwa butabera bw'Imana niho yakinguye ibintu bibiri, avuga ngo: "Nguru urupfu, uhitemo; ngubu ubugingo, uhitemo." Aleluya! Ntabwo Imana ijya ifatira umuntu ati: "Wigenda, aha ntukore gutya." Aha irakureka wowe, ni amahitamo yawe. Mais ejo uzabona umusaruro w'ibyo wagize ute, wakoze. Ndashima Imana cyane ko mu masezerano yaduhaye harimo kuturinda. Aleluya! Mu masezerano Imana yaduhaye harimo kuturinda. Imana imaze kudusezeranya kuturinda, nicyo kimwe mu bintu bituma tudapfa iteka. Buriya nk'ubu wagushyira mu isi y'umwuka, akaguhishurira abanzi bawe uko bangana, Imana ikurinda amarozi bakurega, imitego bagutega, Imana ikaguhishurira abazimu, abadayimoni, abacawi. Imana ikurinda mu muhanda unyura, ku buriri aho uryama, mu masahani aho urira, ndetse no mu myambaro wambara, ukareba ibintu Imana ikurinda, wavuga ati: "Imana warakoze." Aleluya! Erega ahangaha turi none hahoze abandi bantu, ntabwo ari twaba twahafukuye, si natwe tuzasoza uru rugendo. Aha turi none hahoze abandi bantu. Rero turi mu masezerano y'Imana, ahubwo nidukore icyo Imana itugomba muri iki gihe. Aleluya! Burya nta sezerano riba Imana yaduhaye, ahubwo imirimo dukora mibi niyo itugeza muri za nyungu mbi. Ariko nta mugambi mubi Imana yigeze gupangaho, nta mushinga mubi Imana yigeze guteguraho, nta rugamba Imana yigeze gutegurira, nta ntambara Imana yigeze itegura ku buzima bwawe. Ijambo riratubwiye ahangaha ngo kuko ngo amaso yanjye abonye agakiza kawe, ako witeguriye mu maso y'abantu bose. Aleluya! Imana yaduteguriye Kirisito mu masezerano yayo, yarangiza ikaridusohoreza. Hari ikibi kindi yari isigaje inyuma yawe? Satani niwe uhaguruka: "Reka muteze iki kigeragezo, ndebe ko atarihakana Imana. Reka muteze ubu burwayi, ndebe ko atarayivaho. Reka noneho mwice amatwi, ndebe ko atarayivaho. Reka mwime urubyaro, ndebe ko atarayivaho. Reka mbashwanishe n'umugabo we, ndebe ko batarayivaho. Reka noneho nice n'umwana wabo, ndebe ko batarayivaho." Mais Satani imigambi ye ni ukuva mu bubi ajya mu bundi, ni ukuzana ibibaza n'ibindi. Haleluya! Niyo mpamvu umuririmbyi yaririmbye ngo ariko utaraba amaso agasenga, uwo nguwo bizamutwara, naho uzaba amaso agasenga ntacyo bizamutwara. Pawulo ubwo ngo yari ari mu igeragezwa ryiwe, yakomeje guhamya iby'Imana. Uwo bita Sitefano ngo bamuteye amabuye, kuko yari azi ko ari mu masezerano y'Imana, ntabwo yeretswe bamutera amabuye, ngo ahubwo ngo yatangiye gukingurirwa ijuru. Haleluya! Arababwira: "Mugire vuba vuba cyane, uyu mwuka w'isi usigare. Aho njya ndimo ndahabona, aho nsiganirwa kugera ndahagera." Haleluya! Abandi atari iki kintu ntabwo kiri kubabara gute se? Ari mu masezerano y'Imana. Umuntu uri mu masezerano y'Imana ntabwo ajya yivovota, ntabwo ajya ajarajaza umutima, ntabwo ajya aheranwa n'ibibazo. Baravuga bagahamanya n'imitima yabo, bakaroga bakaruhira ubusa, bagavuga bagasebanya, ariko wabakomeye abakomeza mu izina rya Yesu. Haleluya! Abantu bari mu masezerano y'Imana, tuzamurira Imana yacu ibiganza. Haleluya! Abaririmbyi baririmbye ngo dufite Imana yumva gusenga, dufite Imana yumva gusenga, dufite Imana isubiza ibyifuzo byacu byose. Haleluya! Imana yumvishije gusenga kwa Eliya, yurutse umuriro itwika iki igitambo. Haleluya! Imana yumvishije gusenga kwa Eliya, ikoza abahanuzi ba Bayariki isoni. Aleluya. Ariko Imana yumvishije gusenga kwa Sadurake, Meshake na Bedenego, irangije bakiza agasuzuguro, irangije bakiza agasuzuguro k'abari bari aho ngaho bashaka kubona bamwaye. Imana itugirire neza. Dufite Imana itagihinduka. Dufite Imana ifite imbaraga, dufite Imana igukunda, dufite Imana ikurwanirira, dufite Imana itagusiga, dufite Imana igufiteho umugambi mwiza. Abantu babona yuko ibyiza atari weho bikwiriye, ariko Imana yo yakubona igasinya, igatera kashe, ikavuga ngo akira mwana wanjye. Hari n'amasezerano tujya duhabwa n'abantu, abantu bakaduha amasezerano, haba mu kanya bakisubiraho. Kubera iki? Ni abantu bakaguha amasezerano mu kanya, bagasigara bagucyurira. Kubera iki? Ni abantu. Amasezerano tugirana n'abantu akenshi ajya tugeza no mu rukiko tugiye kuburana. Umuntu yagusinyiye ku neza, mwumvikanye umuhutwa waguhutwe, ariko mu kanya mugiye kuburana. Kubera iki? Ni umuntu. Dufite Imana yumva gusenga, uko biri kose dufite Imana igukunda. Ndagira ngo kuri uyu mwanya weho uri kunyumva, naho waba wari umaze iminsi utumvirwa n'Imana, naho waba wari umaze iminsi wumva ucitse intege, naho waba wari umaze iminsi ubona abagusubiza inyuma, humura, dufite Imana. Dufite Imana igiye kugukoraho, dufite Imana igiye kukubohora mu ngoyi yari ikuboshye, dufite Imana igiye kugukiza uburwayi wari umaranye iminsi, dufite Imana igiye guhindura ubuzima bwawe kuba bushya, dufite Imana igiye kukujya imbere, dufite Imana igiye kukurengera, dufite Imana igiye kukuneshereza, dufite Imana igiye kugutabara, dufite Imana igiye kukuvanaho icyasha wari warasizwe n'umwanzi Satani, dufite Imana igiye kukuzahura mu kaga wari umazemo ibihe, dufite Imana igiye kuguhanagura amarira wari umaze iminsi uri kurira, mu izina rya Yesu. Hari imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu. Hari imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu. Izi mbaraga z'igitangaza umwuka arimo ambwira ko zikijije abarwayi bari bafite amasezerano yo gukira. Mwakire gukira mu izina rya Yesu. Izi mbaraga z'igitangaza zikinguye amasezerano mwahawe n'Imana, ayo kubaho neza, ayo guhindurirwa ubuzima, ayo kwambuka, ayo kugenda, haleluya, ayo kubana amahoro, ayo gutera imbere, ayo gushima Imana, haleluya. Ayo masezerano arakinguwe, ayo masezerano arakinguwe, ayo masezerano arakinguwe, kuko ari amasezerano mwiherewe n'Imana, atari yayandi mwahawe n'abantu. Wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni, habwa ikuzo Mana yanjye kuko urarikwiye. Arabiringira abantu kubw'amasezerano babahaye bakabahemukira, ariko ntawiringiye Imana ngo akorwe n'isoni. Niyo mpamvu amasezerano yaguhaye haba ku manywa haba nijoro, byaranyuze mu kanwa k'abahanuzi, byaranyuze mu jambo ryayo, byaranyuze ndetse no mu nzozi cyangwa mu mayerekwa. Humura, birasohoye, kuko yasohoreje Simeo isezerano, nawe iri gusohoreje kuko wageze mu nzu yawe. Amen. Akira rero gukingurirwa amasezerano yawe. Akira gushima Imana kubw'amasezerano mashya. Simewo nawe yashimye Imana kuko yari abonye agakiza Imana yari yaramusezeranyije kageze mu biganza bye. Yabonye umugisha Imana yamubwiye ugeze kuri we, abonye isezerano yasezeranijwe n'Iyera rimukingukiye. Akira icyo gitangaza cy'Imana kuri uyu munsi wa none. Amen. Akira izo mbaraga z'Imana kuko zije kukubatura. Wavuganye n'Imana urubyaro, akira urubyaro. Wavuganye n'Imana kubaho neza, akira imibereho. Wavuganye n'Imana akazi, ntiwavuganye n'abantu, akira akazi mu izina rya Yesu. Wavuganye n'Imana gukora, ntabwo ari isezerano wagiranye n'abantu, hakira imikorere mu izina rya Yesu. Haleluya. Yakiye. Kuko ibyo biva mu mbaraga z'amasengesho, kuko ibyo biva mu mbaraga zo gukora kw'Imana, kuko ibyo biva mu mbaraga zo kurengerwa nayo. Haleluya, haleluya. Amena. Iyo umuntu yavuganye n'Imana ntabwo aba yavuganye n'abantu. Haleluya. Amen. Iyo umuntu yavuganye n'Iyera ntabwo aba yavuganye n'abanzi be. Burya ngo baravuga bagaca akanzu, ngo nuko bagaca urwobo nayo igaca akanzu kuko itajya ikiranirwa. Haleluya. Amen. Ngo ni inyenyeri yaka iteka, nijya izima, nijya igira impamvu n'imwe yatuma hatabona. Urukundo kuko idukunda iminsi yose, yitwa ishoboye byose kuko ntakiyinanira. Ngo mu mahanga yose ukora ibyo gukiranuka, uwo nguwo Imana iramwemera. Haleluya, haleluya. Amena. Haleluya, haleluya. Amen. Imana itugirire neza cyane. Iyo ukomeje hariya muri Luka ukajya inyuma ku gice cyaho kimwe, umurongo wa 37 haravuga ngo kuko nta jambo Imana yavuze ngo rihere. Rero ayo wari uzi ko yaheze yasohoye mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Uwo mwana arakura, agwiza imbaraga z'umutima, aguma mu butayu kugeza umunsi yerekewemo Abayisiraheli, kugeza umunsi yabonye ibisubizo bye, kugeza umunsi yabonye ukuboko kw'Imana, kugeza umunsi yanezerewe kugira neza kw'Imana. Wazamuriye Imana ibiganza ukakiriye imigisha Imana iguhaye. Haleluya. Amen. Ndagira ngo dusenge Imana, ndagira ngo dusenge Imana. Ntucike intege, komera. Amasezerano Imana yaguhaye yarasohoye, amasezerano Imana yagusezeranije irayagusohoreje. Haguruka dusenge Imana, tuyishimire ko ibyo yavuganye natwe bikoze. Haguruka dushimire Imana ko ibyo yatubwiye, abanzi bacu bumva n'ibyo yavuze batabyumva bisohoye. Haleluya. Amen. Ntabwo Satani aya materaniro yayagezemo, ariko agiye kubona kugira neza kw'Imana kugeze gute yemwe kukugezeho. Haleluya. Amen. Ba bandi bagupingaga, bagushidikanyagaho, babonaga atari wewe ushyitse, bagiye kubona urukundo rw'Imana rusakaye kuri wowe. Amen. Yo! Abantu bari batazi ko wahindurirwa izina rirahindutse. Abatazi ko mariage ntaho yaturuka irakozwe mu izina rya Yesu, kuko amasezerano yose asohotse mu izina rya Yesu. Haleluya. Ayiwe, ngo nta jambo yavuze Imana ngo rihere. Haja. Iye, nta jambo yavuze Imana ngo rihere. Hajambo yavuze Imana ngo rihere. Erega ni Imana, erega ni Imana, erega ni Imana, Erega ni Imana. Aha. Imana igiye kugusohoreza amasezerano, ntabwo ijya ireba ko wari umaze iminsi uburara. Ntabwo ijya ireba ko wari umaze iminsi wambaye. Ndafashijwe. Haleluya. Amen. Imana igiye kugusohoreza amasezerano, ntabwo ijya ireba ko abanzi benshi bakugose, ahubwo ijya ireba ko isaha igeze ngo ikugirire neza, ikabikora ku mugaragaro izuba ryavuye. Paruwasi yateranye, abapasitori bose bahari, abarimu bose bahari, abadiyakoni bose bahari, barangiza ikakugirira icyizere bakagutora. Amen. Imana yarahabaye. Ni ukuri. Yahabaye cya gihe warwaye, yahabaye cya gihe uri ku iseta ntiwagwayo, yarahabaye cya gihe uri mu bitaro urataha, yarahabaye cya gihe imvura yaguye Imana irakurinda, yarahabaye cya gihe uri mu ideni rirarangira, yarahabaye cya gihe nta icumbi yabuze ariko Mana tuributse amasezerano yose uko Imana iyatanga nta kindi kiyakomeza ni amaraso ya Kristo. Amen. Amasezerano yose uko Imana yayakubwiye nta kindi kiyakinguye ni umwana Yesu. Haleluya. Amen. Imana itugirire neza cyane. Reka dushime Imana, reka dushime Imana. Uri mwiza Data wa twese, tugushimiye ko ijambo ryawe ari rizima. Amasezerano yose uko uyatanga nta kindi cyayakomeje ni Kristo. Ni nawe uyadusohoreje, natwe dutahanye ibisubizo byacu, dutahanye gukora kwawe, dutahanye impinduka ziguturutseho, kuko uri Imana iduhezagiye kandi ukaba uduhaye umugisha bifatika rwose. Natwe tukuramburiye amaboko, tuvugije impundu basi, kuko ari ayawe iminsi yose. Urakoze. Amen. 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 Yesu wacu nashimwe cyane. Zamura kwizera muri wowe. Yasezeranije Simeo kubona umwana Yesu, nawe yagusezeranije gukira. Rero uyu munsi birasohoye, urabitahanye mu izina rya Yesu. Mana, ndagushimye ko isezerano ryawe risohoreje hano. Nejejwe kuko ijije umuja wawe. Imiti yarayinyoye biranga, yahuye n'abaganga banyuranye biranga, ariko bigeze iwawe biremera. Niko tugushimiye, tuvuga ineza n'urukundo rwawe. Zeto tetrave vone de sese selave vode style. Imbaraga zawe reka abe arizo zikinguka kuri we, umugisha wawe ubane nawe uhereye none. Aya mashimwe turayakiriye, turakwakiriye, kandi uhereye none turagushimye muri byose. Urakoze. Amen. Amen. Murakoze cyane. Icyubahiro ni icy'Imana. Icyubahiro ni icy'Imana kandi iragukijije. Mama, ndatekereza uyu mugoroba wagize ibitotsi byiza cyane. Ikindi nanone imisonga yahoraga ikurya wawumvishe kugabanyuka kwayo, ariko birarangiye mu izina rya Yesu, kuko Imana igutabaye. Ni ukuri uburwayi wazanye ntabwo ubutahanye, ahubwo ubusize aha ngaha mu izina rya Yesu. Haguruka rero, ni ukuri unezererwe, Imana ibikoze. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Icyubahiro ni icy'Imana yacu iminsi yose. Amen. Nanjye nshima Imana yo mu ijuru ko isaha yayo ntijya ivaho n'umunota, Amen. kandi ibyo yagambiriye irabisohoza. Hariho amakuru ko nzakira ntagiye kwa muganga. Buno Amen. burwayi mbumaranye igihe kirekire, mu mavuriro mato banyohereje kwa muganga kure nyine, mu mavuriro maremare hariya kuri université i Butare, ariko hakaza ibibazo, hakaza impamvu, nkabura n'amatike, nkabyihorera kandi mbabaye. Najya kugenda hakaba habonetse ikintu gutyo gutyo. Umunsi wari uyu nguyu. Nta muganga nyine, nagendaga nkivuza, bakambwira ati: "Wowe utagiye kunyura mu cyuma." Nta cyuma nanyuzemo, ariko isaha Hashimwe Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Twiringiye Imana ikomeye, si ubwa mbere indengeye. Amen. Ihora indengera buri gihe, nuko natwara umwanya nkica ibintu byose, ariko ntabwo tugomba kwica umwanya. Igihe cyarageze haba ingorane, niyo mpamvu iriya ndirimbo ifasha ku manywa na nijoro. Habaye ingorane, haba ibibazo biri kuri jyewe. Icyo gihe nari mfite umwana ufite, yari afite, ni umwana yari atwite inda ya kabiri igeze mu mezi 7, biba ngombwa ko bamufunga. Yo. Bamufungira ku karere. Icyo gihe byari ibintu bikomeye. Noneho baramuzana, bageze hariya ku muryango, umuntu aturuka mu ruhande ati: "Ntabwo ugomba vuga icyo umufungiye." Bahita bamureka. Amen. Iryo ni ishimwe nashimye Imana aho Amen. nzajya hose nzabivuga. Barongera bamujyana mu rukiko rukomeye rwa kure, ahantu twita i Nyanza, ubwo uburenze ahantu habiri. Baramujyana, bajya kumuburanya ngo bamufunge nanone, ubwo yari amaze kubyara. Baragenda, bahageze. Umuntu aturuka aratiye, umuntu ararengana. Amen. Imana ibigenza si ubwa mbere ntabaye. Amen. Ntashobora gushimira Imana ni byinshi. Igihe cyarageze, burya bibaho mu isi, si jye wa mbere. Ati umuntu yari umuntu ukomeye, afite amafaranga, afite abantu benshi, afite n'urugo rukomeye, ariko natwe abanyantege nke Imana iratuzi. Amen. Bavuga, araza arambwira ati: "Wowe dore ibibazo birabaye, nta miryango ugira, nta n'amafaranga ugira." Yesu ni umuryango kandi afite amafaranga yose. Afite amafaranga. Amen. Ariko mfite Yesu. Amen. Arambwira ati: "Nta mafaranga ugira, nta n'imiryango ugira, hariya wowe uzahava gute?" Namubwira nti: "Mu ijuru hari Imana." Amen. Nyine ankebuka ansuzuguye. Dufite Imana, bene data. Ntawagusuzugura, gusuzugurane n'Imana yawe ntabwo byashoboka. Imana, mu ijuru hari Imana. Amen. Iryo jwi ntabwo ari rye, numvise atari igihe bijeho nese. Amen. Mvuga nti: "Mu ijuru hari Imana." Amen. Vuba vuba rwose Yesu yaravuze ngo: "Ntabwo ari mwebwe muzavuga nimugera ahakomeye." Amen. Ni jyewe uzivugira. Amen. Muzatuze, nzivugira. Namubwira nti: "Mu ijuru hari Imana." Ankebukana agasuzuguro, yarebye uko ndi, uko ubu ngenda. Umuntu utabizi azi ko nta mana ngira, abona umuntu ugenda ahuhwa n'umuyaga, ntabwo ni mu ijuru hari Imana. Amen. Ankebukana agasuzuguro, ndamwihorera. Ariko ako kanya ikibazo cyahise gihinduka igisubizo. Amen. Haleluya. Amen. Abana b'Imana rero ubu turirata. Nanjye nagenda musanga wararebye Imana yo mu ijuru, ibyo yankoreye jyewe ubwanjye. Badusuzugura turi abantu, ariko Imana iratwemera. Amen. Imana ishimwe, ihabwe icyubahiro. Amen. Si ubwa mbere indengeye, n'ubundi izandengera. Amen. Kandi ndabashimiye, Imana ibaha umugisha. Ubu mfite indi migambi, abana ndababonye. Ubu nyine umuntu aba afite uko agenda. Ndumva afite urugendo rwo kujya i Gatsibo ubu. Imana irabizi nako irabikora. Amen. Ubwo ejo nkazabyuka nsubira muri Nyaruguru. Katugusabire ku Mana rero ibane nawe. Yeah. Mana, turasengeye umuja wawe Mariya. Ni ukuri wamukoreye ibitangaza, wamurinze imisonga y'ibyamuryaga, amahembe yatererezwaga, ndetse n'imijaganyuro yari yarasunitsweho, urangije urayimubohora. Wamusezeranije ko azakira atari imiti, nyamara hari igihe yirukiye imiti ntiyayibonamo igisubizo, ngo ariko akwizeye Yesu, ni ukuri uramurengera. Ngo kandi si ubwa mbere umurengeye, yibutse n'izindi nshuro yagiye akubona, nazo arazigushimiye. Tumushyize muri protection yawe, ngo amayira acamo agiye mu kazi ugendane nawe, amayira acamo agiye i Gatsibo ugendane nawe, ndetse inzira zose anyuramo ugendane nawe, urinde imodoka agendamo, umurindire ubuzima, umwambike imbaraga rwose kandi umushoboze bihagije. Ndabizi ko tuzongera guhura no kuvuga iby'ubuntu n'imbaraga zawe, no kubw'urukundo rwawe, kubw'amashimwe mashya uturemeye nohereye none n'ibihe byose. Urakoze Yesu. Amen, amen. Amen. Imana ibahe umugisha, murakoze. Amen. Mureke twizere Imana, mureke tuyiringire. Imana iri mu kazi mu izina. Ndagira ngo mbabwire ko Imana yabishimiye kandi yabahaye umugisha ukomeye ku bw'uyu munsi. Ni ukuri Imana ikoze igitangaza mu ruhande rwawe, kandi igitangaza Imana igukoreye kirivugira. Hari ibyo imaze iminsi iri gukora, ariko ikikoze uyu munsi ni agahebuzo. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo uku kwezi ni ukw'imigisha, uku kwezi ni ukw'amashimwe, kandi iki cyumweru tugiye gutangira, tugiye kugitangirana imigisha y'Imana, tugiye kugitangirana ibisubizo by'Imana, tugiye kugitangirana amakuru y'ijuru asohora. Amen. Tugiye kugitangirana umwana Yesu, tugiye kugitangirana amahoro, kuko Simewo yabwiye Uwiteka ati: "Noneho sezerera umugaragu wawe amahoro, kuko icyo wansezeranije ngize gute nkibonye." Rero natwe Imana idusezereye amahoro, kandi imigisha yadusezeranyije yose turayitahanye mu izina rya Yesu. Imana yakijije abarwaye, ntitwayikomera amashyi tukayizamura Imana icyubahiro koko? Yakugaruriye agaciro kawe n'ibyawe byari byaranyazwe. Ubu ntiwayizamurira Imana yacu icyubahiro? Haleluya, haleluya, haleluya. Imana yambwiye ngo iduteje intambwe kuko iduhinduriye amazina, ituvanye ku gisuzuguriro kandi idushyize imbere. Ntabwo tuzongera kubarwa mu b'inyuma, ntabwo tuzongera kwibagiranwa, nta nama zizaterana ngo tuziburemo zigira agaciro. Niko Imana yambwiye. Uko uri kose, uko umeze kose, nta nama izaterana iteranishwe n'abawe uyiburemo, iyo nama nta gaciro izagira. Niko Imana yambwiye nze mbabwire. Yatugize ab'agaciro. Humura, iyo bazaterana bwihishwe udahari, bazaba bari guhamanya n'umutima wabo. Ugomba kuba uyirimo, ukavuga ijambo ry'Umwami Imana ribafasha, ribakomeza kandi rizanabahindurira ubuzima. Izizaterana mu ibanga ntabwo zizagira agaciro, ariko izo uzateranamo zizagira agaciro. Imana iduhana umugisha. Reka dushimire Imana yatumije duterana, dukomere Imana yacu amashyi.